Ni iki rero wabwira abantu ku artist mu wasinyishije watuzaniye weretse abanyarwanda muri rusange? Icyo nabwira abantu muri rusange, bona turi kumwe maze nakanguka gasanga ari inzozi, ese umunsi zagera kukumyo nindira naeze mu mayira abiri sinzi icyo gukora ngira ngo mbonye uburyo mbivuga bikarangira unsize. Wasu ariko izina n'uyu mukobwa w'Imana yahaye byose nini? Nditinya kubikubwira n'icyo kibura ndipinga kandabukunda ntacyo bandusha nzitanga. Yeah, yeah. Stay with me zitonda nirinda makosa. Arabasanyi bajya baza baje gukora indirimbo ataha nkajya numva ntabwo biri kujyamo wisigurisha se nkahita nyeditinga nkareba umuhanzi ugezweho uhita yirikodinga. Urumva ikintu Ratan ashaka kukubaza, ko mba mbona Prince Keys umureba nk'umuntu mutamenyeranye? Tutamenyeranye? Ubu bo nawe watunguwe rwose umeze nk'ushungere. The Choice Live ijemo asante sana kabisa ngira ngo tunakiriye Phil Peter muri studio za Isibo TV. Peter wiriwe neza? Wapi byagenze bite? Niriwe nabi koko. Nta mahoro y'abanyabyaha nyine ubu? Eh, nta mahoro y'abanyabyaha. Oya, hari igihe umuntu aba yiriwe nabi ariko afite amahoro. Oya se, ayo ni nka yaya. Nta makuru wari ufite? Ni nka yaya ndi kabisa. Nta makuru wari ufite? Hari igihe umuntu yirirwa nabi kabisa akaba afite amahoro. Babu, yego. Ngira ngo mukanya twari turi muri studio, ariko hari amakuru menshi aba yagiye aza hanze no mu gihe twari turi mu kazi. Reka ngo wadutamo ka duha update kugira ngo abantu tuba update ukuntu bimeze, hanyuma dukomeze n'ikiganiro. Update ni ukuvuga yuko nageze mu kiganiro. Iyo ni ya mbere. Iyo ni update ya mbere. Ya kabiri. Update ya kabiri ni uko PDD akomeje gukurikiranwa mu byaha byinshi, ubu yaje no mu rubanza rwa Tupac. Mu rupfu rwa Tupac nawe yashyizwemo, urumva. Ikindi, abasitari batandukanye ku isi bakomeje kugenda bavuga icyo batekereza ku ntambara ziri ku isi ubu ngubu ziteye ubwoba, by'umwihariko intambara ya Israeli ndetse n'umutwe wa Hamas witwa Kadbi, rero nawe akaba yagize icyo abivugaho. Ubwo ndi kugenda ngo hanyine imirongo migari, nuza kuba ufite umwanya ndaza kukuramburira. Ikindi, uzi ko mu Rwanda ibintu by'amarebo bimaze igihe kinini biba, sibyo? Hari urutonde rero The Choice Live twakoze rw'abahanzi bagiye bava muri lebo bigakurura ibibazo kuruta abandi, bivanyemo birukanywe mutitaye ku buryo bwari bwo bwose bavuyemo, ariko bigakurura induru kuruta abandi. Urwo rutonde ntabwo ndarubona, ariko reka numve nk'abantu babiri bataburaho bavuye muri lebo bigakurura ibibazo kuruta abandi. Papa cyangwa yaburamo? Ubu nyine uri gutekereza kugira ngo tuze kureba niba biri buhuze undi muntu avuye muri lebo bigakurura amatiko? Christopher yaburamo muri Kina Music? Se muri Kina Music byakuruye itikora ko bose ari abacecetse? Keretse ahubwo tuvuze abo byagizeho ingaruka. Abo nibo banjye ngesinze nayo. Ntacyo ngo turaza kurureba urwo rutonde. Yego, ngira ngo rero urumva ko ni amakuru menshi ariko kandi abatumirwa baba bagihari. Ngira ngo DJ Moyo yadufasha akatwakira umutumirwa wacu wageze wundi wa hano muri studio za Isibo. Mwakira n'ubu, reka ahubwo uwo mutumirwa yiyakire. Yiyakire n'iyo fresh. Kanda kuri iyo gitari twumve. Reka yiyakire twumve. Agakono bakita ngo. Njyewe n'aba gitariste nkunda ukuntu batangira utuboro badusetinze ahantu. Wamwakira agahita agahindura. Niba biba byagenze gute? Mfatira imirya y'iriya nanga. Nari naravuga ngo mumwerekane, none uhise umwerekana. Wa mubyeyi we. Hari aka application bakoresha batuninga. Nayigize ngo niko hano. Nta kuntu twayumvamo hano ra? Nayigize ngo niko hano umuntu ari gukomeza nta kibazo. Komeza. Twe turimo turakumva, wowe komeza ibyawe. Siko ariko nanjye nitinya mani. Reka
kata ngabo umva ntacho bakurusha se musa njya ni yeba nanye nkumva ni wenda si impamvu nitinyishwa kubitandukanye eh ubona ntacho bamurusha akora njya ndere bankumva nditinye kabisa kids ngomba gahinchura zinga kids nkitabye cyo nyinshi cyane ndabereko yakaguza ndakubita aka aka ni ibyuma bwo ngengeza nkayivugiraho ibintu yabizoberewemo arya izina ryawe ryiza ni la re la reina eh kuna izi ko ari igifaransa se it's spanish spanish ah bizatugora ako je buri nabonye na melody akivuga Ni Spanish. Hey, AI. Aho yana melody akivuga kabisa. Kira cyaye AI. Ariko kizi najya heza. Eso ni melody ukabona. Ntacyo ariko. Ya twirirwe tubitira. Tuvuga iki? Icyongereza cyangwa Spanish? Spanish. Kindara ki bindara biza ariko Spanish yo ntaheza. Eh. Kuburya tazi na rahena. Yakayaberwa. Yakona yakayaberwa. La reina. Ubwo biravuga nubundi byawe rizutekereza bya reina. Ya. La reina. Eh, ah, nje bizaya bingora. Ngero gasubiremo twumve wewe babo. Agaki? Akazina ke. La reina. Eh. Hayi. Kisubiriremo nyirubwite. La reina. Ndumva ugomba gushira makano k'icyongereza ka reina. La reina. Ego? Reina cyangwa reina. La reina. La reina. Ubwo hahita hazamo niba ari intare ya reina. Itabwo mu buntu bwose. Ntabwo nari nzi ukuntu reina aririmba ari na mwiza gutya. Njye namubonye mbere mu naka video gatembera. Ukagira ngo bamweditinze. Ee, nkavuga ati se ntabwo Imana yaguye ibintu byose. Wasu ari kizi n'uyu mukobwa w'Imana haye byose nini. N'uno mukobwa kizi se yamuhaye. Kizi zikuguye Imana ingana gutya. Ari kuguza. Ikaguha n'abavandimwe bayifite. Ntacyo ngera yo nyende kuri byo twegeranye. Ntacyo mfite. Ntacyo ufite. Kizi se Imana yamuhaye kire bari kuno mwana. Ongera unyicurangire kuri gitari wewe. Kugira ngo utandukanye kizi n'uno mwana none ongiye. Ongera ubikore. Kizi ariko nawe azicurangira. Oya mureke nawe afite cyangwa gucurangira. Murashaka ncurangira. Ee. Yewuririmbe gucuraga turabizi kubizi use nufata amakaje akawe gatoya uhumeke wenda turaza kugusubiza mukaje curangemo ariko ni mukambeshye nangiye kubyibagirwa kize ntagaze gucuranga uvugisha ko narabyibagiye ese nacuranga yarambiye ko ibyo bintu yabizoberewe mukizi ufatira gitari ho gatoya turere nabyashoboka none wamucuranga akaririmbo kamwe si yasubiramira yaririmba gase eh bari gucuranga bayikoze nago yanane yakwicuranga ikagufashe mikoro kandi jugumira n'ikintu Jugumira ntagare wayikoze. Ariko buriya wumvaga nta kantu wakongeramo. Kandi rangi. Ariko uri yenza babo. Okay twa. Azakora remix. Kubuza uko ifata se la reina. Oya, nakubuza. Ugira tubwire ukuntu witinye. Naritinye muri no ndirimbo. I'm dreaming every night Bona turi kumwe maze nakanguka Gasanga rinzozi ese umunsi zagera Kukumyo nindira naeze mu mayira abiri Sinzi icyo gukora ngira ngo mbonye uburyo mbivuga Bikarangira unsize Someone like me Genda addicted to you Oh, nothing sweet like you Kwisi Ni wowe wanyizira irungu My baby humura Nditinya kubikubwira nicyo kibura Ndipinga kandabukunda ntacyo bandusha Nzitanga Yeah, yeah Stay with me Zitonda nirinda makosa I need you by my side baby In my life Trust me rwose nagukunda simbeshya Shaki yawe ndembe nawe nabyo ndibarakuzaga Imana ibabare nawe babo Imana ibabare nawe babo Abameze nk'abandi kaba bafite
pa mu mutwe bafite dance bahaguruka ariko bagiye kwikubita ikabura mama nuri kumva nk'ibintu la reine ari kuririmba nawe wabiririmba ariko wajya gufungura umuntu ikanga yo kuti babuze asi muri yigeze kujya kwa kizi dukora na beat yeye oya gukubita beat byo ntari kuririmba ubwo cyo beat wayishize mwa ndakuyaka wari gukurishije ngira wari gukurishije arabasanyi bajya baza gukora indirimbo ataha nkajya numva ntabwo biri kujyamo wisigurisha se nkahita nyeditinga nkareba nk'umuhanzi ugezweho bita iyi recording biti yanjye sha biti yawe rero nuko yagendeye muri izo oya da muri izo ngizo nyine menya aho hit yanjye yagiye yagendeye muri izo kabisa ese la re kwireba ngiye urumva ubwo ndabaza uyu turebana nawe urabaza uwo murebana eh sugamira munaba ikuri ni wowe wo gufinding umwanya wawe gusa ahubwo ne bashaka baraye bamfata kamera yange nawe twenyene urumva ikintu ratanashaka kubaza ko mba mbona Prince Keys umureba nk'umuntu mutamenyeranye tutamenyeranye really ubona nawe watunguwe rwose umeze nk'ushungere oya biraba ubona utamumenyera oya mbangira ngo ndebe uko nasubiza muri interview eh Nese nago uje ubibona? Manager mureba umumenye. Nuko uri mama rumeze nk'ushungerera we wumiwe. Ariko aba producer mwara twifatiye we. Kujye tumutureba tubyoroheje. Nese interviews nago usanzwe uzireba. Interviews nago usanzwe uzireba. Ntago njya nkunda kuzireba cyane. Nago uje ukunda kuzireba. Muri nkeya rewe warebye nuwe mwe ari kwa mubonye wo mugusubiza. Mugusubiza? Abari free. Wese nago wabigerageza? Nanjye nimara kugira experience wenda wabona nzabishobora. Uravuze ngo afite experience mu kuvuga? Mu gusubiza. Mu gutera abantu umunwa. Se nuko. Azi nyine gusubiza. Ariko njye ntabwo ajya ntungura. Noneho heje ubundi melodi yabikomfirimiye. Nahise mvuga ati reka yirage yivugira ni igisazi nyine. Mwanye si umusazi. Si wabikunze se? Umuntu utuje nkanjye koko. Kandi nawe yaravuze ngo nawe nyine murahuza kuko nawe ari umusazi. Umusazi wenyine. We ntabwo uri umwe ngo harya yavuze ngo ikintu yakora ukabona ngo arasara ngo arasara ngo. Yaravuze ati ubundi. Ati harya undi wundi twabanganyishije yitwa nde. Bitwe element usube element uramwibagiwe akaka oya hari ukuntu ibintu bikwisoba ngo barakavya koko element no ku munsi w'isabukuru y'amavuko ni wowe ariko se gutyo mako mwibagiwe katanyiso hanyuma ako musa wakwisobwa wenda na Philippe cyangwa na DJ Mu ariko element oya nanone ikosa ariko ntacyo yaravuze ati element abatuje yego ashobora gucuranga ibintu byiza akubisiyo nawe yibonye ariko kizi ni umusazi cyageze ku makizi nyina bari kizi kabisa ucuranga ibintu by'ibisazi ntabwo bivuze ko uri umusazi ushobora kuba ukora ibintu by'ibisazi ariko utari umusazi ushobora gukora ibintu by'ibisazi wowe utari umusazi uburyo abanza kubimedita witurije none se sister wawe niwe wamuvumbuye ko afite talent cyangwa niwe waje kubwira ko afite impano biragutungura byagenze gute ubundi mu personality y'abakobwa ntabwo bapfa kuvumbura ikintu kibarimo cyane bitandukanye n'umuhungu umuhungu aba yihiringa ubwigiza amahirwe umenya ko ufite impano ugahita utangira kuyikoresha urumva personality y'abakobwa baratinda abafite utundi tuntu arimo ibindi bintu ari gukora atarafata umwanzuro ngo amenye ngo wenda ntacuranga gitari ntaririmba nyine ataramenya right time yo kuza muri career tu urumva nk'umu brother niwe ninjye ugomba kubitekereza nyine avuga ati you know what uri ready kuza muri industry ushobora kuza nyine ukajoininga ushobora gukora indirimbo ushobora kuza muri studio tukarecordinga indirimbo imwe ebyiri eshatu urumva bisaba preparation nini kugira ngo nyine umuntu abe tayari kuza muri studio no kuza muri industry urumva rero iyo time yose nyine ntago ari we wapfa kubimenya niwe umureba ukajya wanariza moves ze ukamureba neza ukazavuga ati this is the right time kabisa uri ready yeah ibyo byose nk'umu producer waruki kora n'ibintu byawe ndetse no kuva watangira hari benshi bakwa approaching ngo mukorane none ho umaze gukora studio yawe kugira ngo babaye benshi kurushaho kubera iki wahise mu hari abantu benshi bigeze kubimbwira harimo n'abahanzi kabisa bari muri industry bakuru bamwe na bamwe akambwira se tukorane we personal producer tujye dusharinga income split sheet sinzi niba muzizi
ni kwa kundi abantu bagabana akavuga 50% kuri platforms zio zacuruza 59 cruza 50 kuri YouTube nawe ugire percentage ufataho ariko nkabona nyine biragorana gukorana n'abahanzi bakuru n'aba lifestyle yabo nyine bigoranye kwijera baba baramaze nyine ku navuga ibyo navuga nko kugaga ntago na barabyimbye na passion ntago ibikiri yose yeah bira biragorana kugira ngo umuhanzi wakoze amahiti atandatu cyangwa 10 abagifite passion sometime ntago passion ibikingana gusa nka Bruce wenge mbimonaho Bruce afite passion wagira ngo ntandirimo nimwe arakora yewana ni wajya nibwo agitangira kabisa surumviye passion rero ikunda kugira abantu batarakora hit so ara abantu benshi bajye banya approachinga ngo dukorane gutyo nyine ri sometime tukanabigerageza kabona bise bikwamiramo hagati so that's why nahisemo gukorana n'umuntu dufitanye relation turi na hafi nyine turi tubanza twumvikana umuntu nyine burya ni byiza gukorana n'umuntu ugifite amaraso y'akazi yabyita uri bubwire ati recording no ndirimbo akayirecordinga nicyo ngicyo cy'ingenzi tu yeah bimeze gute we la rena gukorana na musaza wawe bari byiza kuko sharing am ideas kandi so understanding kuko iyo umuntu ari umuvandimwe abakuzi iyo umuntu ari umuvandimwe abakuzi akenshi umuntu bagiye bakora n'abakobwa Peter aba managers n'abandi bagiye batandukanye bavuga ko gukora n'umukobwa ari bigoye kuko umukobwa ashobora kugira boyfriend ejo boyfriend akavuga ati ibyo bintu bivemo uyu munsi ufite studio session akavuga ati ntabwo uri bugeye Elena ufite nka boyfriend akakubaza boyfriend nk'abaye iki wabigenza ute aba boyfriend se babaho babuze umuntu gukora akazi yego boyfriend warasinye kontra busa aramusinyishije waramusinyishije se ariko yarasinye imyaka ingahe imyaka 5 yarasinye imyaka 5 ese kontra ayisinye uko yaje cyangwa harutuno wamusabye gusubira guhinduramo narayisomye ubona ni sawa mbona nta kibazo niri ya percentage nacyo yari kubwiye nayo nta kibazo Kuburyo wajye urya 20%? Oya, wenda si 20%. Ariko nabonye iri profit. Ni hafi yawe. Ariko rega Peter n'ubundi abenshi bagomba percentage nta kibazo nta kirinjira. Iyo nta kirinjira abantu bose bagomba percentage nta kibazo. Uva nta kitwaye. Ni ukuri ta. Ko preske ubu mushike wawe ugiye kumukora amakazi bigezaho. Ariko ibyo bintu ntago abantu baba babyumva neza. Ko wasaininga your sister. No kuvanga umuntu ari person nk'ibyo mwari muvuze ejo igihe kiragera akavuga ati cyabintu ndumba mbivuyemo kandi wowe ufite investment wakoze ufite plan yawe mwakoze none deni abugize igitekerezo wenda cyagiye nko kwikorera ubukwe yaracomotse urumva rero wowe icyo gihe nyine ubuhiye impamvu ya byiza ko usinya contract ukavuga ati niyemeje gukora ibintu nibi ugafata n'umwanya wo kubitekereza ko contract isaga hato kwa contract ukagenda wakumva ushaka akazi ukaza ukayisinya urumva rero iyo umuntu afashe umwanya agatekereza akavuga ati ngiye gusayininga 5 years nuko yiteguye ko ikintu cyose kiza muri iyo 5 years ari under management ari na company ishobora kumwapproachinga iri hejuru ya y'ubushobozi bwa management afite ako kanya icyo gihe iyo management iyo company iramugura ariko isanze nta masezerano afite iramutwara Use yabigukora akagusinicingara barimo umuvandimwe ibyo ku buvandimwe ntago ari ikintu uhitutekereza ariko muri business ubuvandimwe buba buri aside muri business urabibara akabara ko ibyo bintu bizaza bije se umuvandimwe se none se Kayini na Abeli ntibari abavandimwe ko barwanye bose bakundanye n'umusore ufite rebo nawe ufite rebo ni partnership cyo giye twamufatanye mwamusangira akirasigasubiza nk'abakire kirasigasubiza nk'abakire wowe nukagizana abahungu bakuru abantu mu muziki aho ngabo n'abatarumva story ku Knowless yagejeje Clement kwa president aho ngabo n'abatazi inkuru rero n'ukuntu kiza sigasubiza nk'abakire abaproducer bamutanze mu bara cyamanaginga watangiye kumanaginga Ubu ngubu kizi nawe wasanga avuga ati perezida azanga biratura hena fite ra hena hano bikabona izi neza ari amagi se perezida azanga wasanga rero tage tuvuga ati ngomba gusinyisha umukobwa akazavuga speech mu matora ya 2020
2029 ni imyaka 5 n'ibintu by'abayimuhanzi shira kamikoro ibintu by'abayimuhanzi ndirimba iri hit hanze kabisa urumva ntago ariho have inspiration ni urumva ni wari waramusinyishije tayari already yari assigned ako kizi mvuzaka no kukuna aba producer bamutanze ba managing bakamanaginga kwari tugatsimbutse ngira ugasubire mu twumve kwa producer baje mbere aba producer baje mbere ye baramanaginga wa managing ako nawe ako kantu ubushyize mu kaba ari akagunda ari personal ukaba kari personal uziko ukagize personal mani no kwisabukuru y'amavuko ni wamuhereza kizi no kugome mama yabije no bafite byagenze bitekome rero kana mani tiganira neza ariko turarwanya abantu bose bugira ngo bakore mu murongo nk'uwawe abantu bose bugira ngo bakore ba managing abandi ni ba managing ugome muhita mu duplicating dore manager wa The Ben yarakwihakanye ngo nta projet mufitanye manager wa The Ben we ni muyoboye manager wa The Ben se ariko ye nozi manager de devena gira manager meso cyangwa ko mifita oya devena manager gira bari imbere cyagira ngo ni ibintu ntasubira ariko nubundi Alex ntagavuga ko ari manager ni mentor avuga ko ari umuntu umufasha mu muziki umufasha mu muziki ze yitwa ngo icyo mu kigabane reke ibyo bintu twe ko bitindaho bazabaze The Ben aho ni fresh cyane cyangwa ni sibi la rena ufite izihe nzozi mu muziki rata mfite inzozi zo gukora umuziki neza kandi ukagera ku bantu benshi neza kandi ukagera ku bantu benshi neza ubwo ni nko ku rugero rw'uhe muhanzi ufata nk'icyitegererezo mu Rwanda bon ntago navuga ngo uhe muhanzi specifically kuko abahanzi abenshi bafite icyo mbigiraho duwe nka batatu b'abakobwa buri muntu ugiye numuvugaho kimwe umwigiraho ntuse nabivuga nka birangiza kimwe kandi nange ariyo mpamvu nashatse byinshi reka ndeka mvuge muri rusange navuze ngo uyu muntu rusange wowe urumva itwika use twe ko tutakira abanzi bose muri rusange urumva wasanga ari umuhanzi witwa rusange oya ari kuvuga kuri rusange apana muri rusange navuga ka duhere kuri Knowless ngende ngufasha reka ngende ngufasha Knowless niwe muhanzi kazi wavuze speech igatuma tumirwa no mu rugo kwa president umwigira hiki Knowless ntago she never quits nuko batajya bivamo n'icyo ata giving up nyine yego ntago aje nicyo cyambere umwigiraho yego ubwo ngubwo turahita tujya ku muhanzi nyuma yuko Knowless avuye kwa president wavuzwe cyane ubwo si bwiza umukobwa nabanze kazi ndi kuvuga ndavuga abagabo se ngo je kazi kurikizaho bwiza umwigira hiki bwiza nawe she never quits ngo reka tujye ku gahedi kuri kuri ari nesa ngo ngiki sanje gusora inyama yitwa gahedi se ayisaba ko ngo tusubire rero tugire kuri ari nesa ari nesa nawe akora mu muhanga singing techniques abandi se twavuze mbere yavuze ko badakwitinga sinabavuze se ngo ntago ari abahanga se baragerageza niba kwitinga wambwiye kimwe kuri buri muntu okay ninde tutakubajije wumva gushaka kuvugaho ahubwo ninde wumva wundi washaka kumbaza Waze ni umuhanga okay uriya mu mama waririmbye azabatsinda Uriya mubyeyi nawe ni umuhanga azabatsinda kabiri gatatu se kane ko ari forever azahora abatsinda kabisa ufite indirimbo zingana iki muri studio ntabwo nzi umubare certainly ariko mfite like album ufite album irangiye yose iri muri genre ya nditinya Ambo ntago navuga ngo iri yose iri muri genre ya nditinya kuko hagomba kugaragaramo diversity umuntu wize music it's all about music nawe warawize yego kunyundo
Shai cyangereka ababyeyi banyu ababyeyi rwose bagiye babyara abana b'abanyamiziki gusa zanabatunga iko ubu wasanga ari n'abandi muvindi mwe baririmba cyo ni ndugu wagisubiza wowe nka manager uvuga uti hari undi ndeba sha ndi kubona mu mufungo akiririmba bita mu mumenye ese wanyu muri banga heki batabarika yegereza kamikoro ni benshi mu rugo ni kwa pasiteri habaye abana benshi cyane kwa pasiteri urumva ni bya bindi njya mbabwira mani ngo ufate ngo mvuga ibintu biterekera kiza z'ubwenge mani nuko tufite cyane shotora akavuga ngo ndamuzi kiza z'ubwenge bro nta muntu uvangura abana nange ntabwo nabihakanye data ki nta muntu ugomba kuvangura abana abanje bari abana nje none okay kids uyu munsi element mu twose tubivugagiza anniversary ariko the ben yamupostinze arimo bameze nkuri no kumuha keke niki birabikwiye kwereka icyo abanyarwanda mu gihe bavugwa yuko 155 AM na the ben batameranye neza kandi element akora nese muri abantu babiruvuze 155 AM irimo ni iyi element aba muri 155 AM new team aba ari kumwe nabo iya keke Iya keke gwasaga bayitanze sasara 55. Rwese wovuze the Ben uvuga element 155 AM irimo ni iyi. Nyibwirira rata. Ongera umubaze neza ikibazo naye nyumva. Abanyarwanda bazi uko element akona team ya 155 AM. Eh, akona abara wagashyizemo. Ugomba gutegereza none zina gwashyira mu buto wayisufu. Ni kwerekeka cy'abanyarwanda rata. Kuba bameze kuri ya kandi bibwira yuko atari kuba yakorana n'undi muntu uri utari muri 155 cyangwa n'umubano uko yamuzanira keke ariko ushobora gukorana n'umuntu ukagira kwakisimba akorana bikarangira ariko umuntu ushobora icyo kibazo kirasobanutse kabisa ya yuko kuzanira keke nuko abarundi mubano ngo byereke icy'abanyarwanda kiza nge yabwo nakubwira element ngo birthday ahubwo nge nanye nange kugusaba ngo muririmbire buse nako uri mu muririmbire kandi gitari hari n'ijwi rifite ntaririmba Eh, no eso yarangu indirimbo ya anniversary sabo buhanga. Wandirimbije. Happy birthday to you. Wamani wibigira brag bigira serie mufatira utwo dukodes mani hari ya. Murafatanya nakibazo tumuririmbire mani elements. Rega nta nihanga nari bari hari. Mujya kibitekereza aho banza usubize. Reka nge nsubize ikibazo nabajijwe. Aha. Ikibazo nabajijwe. Tsuko wenda ngo bampostinge kuri birthday. Kuba abantu bibwiraga yuko abarimo guhangana hagati y'abantu. Munsi nyine yabayizize igihe yavukiyeho urumva kumwifuriza ibintu byiza kumwifuriza success reka kare ikintu abantu bose baba bagomba gukora umuntu wese w'inshuti yabagomba kumukorera iyo batakigukoreye nyine urihangana ariko ni ikintu umuncuti yawe bigomba kugukorera kwifurizanya umunsi mukuru kuko n'abandi bantu bose barifurizanya nyine tu icyo gihe ntago iby'amatimu mba numva biri buzemo cyane aho ngaho kwanumva tutari bubyiteho twareba ko ari umunsi wo gusending a love to someone ibyo amatimu tukaba tubikatinze nicyo niko mbyumva observation yanjye niyo ngiyo aho rero mu muririmbire tumuririmbire ntago ndakibagirwa kandi mwari mugiye gufatanya kose ubwo umwuka mwe ko mutahugura bibatwaye iki kwifuriza undi mwana isabo kuri amavu nawe dufatanye iyi hari ikibazo se nayo ndagakeramo nabanza curange turi atubora ubwo utwo tunota twahaye iyo ndirimbo ntago zikwicura akubungu bakakanya upfuye iki n'umuntu wagize ukora mu oya nacyo ndupfuye nuko ntago nyize kwicura uvuyisha ukuri nk'umuntu wize umuziki reka muririmbire wese ashaka kuzagukorera hit cyabirabujijwe none tse ubwo watanze inyoroshya cyahakiri kare kandi ubwo nyikubajije uragira ngo nyikubaze kabiri njye mise nyisubiza kabiri uragira nyikubaze kabiri ubundi biba byiza iyo uririmbiye umuntu in person mugahura mwenyine mugisha ngo ko atinya abakobwa ra oya niyo twaba turi nka gutya nawe hari tukaprofita tukamuririmbira mukibonanira nibyo biba ese ni murahura nibyo biba bifite ntabwo turahura kiza uzamujyane mani bakoraga proje banakora n'indirimbo nziza bakora akantu ka danje mbese uramuririmbira cyangwa ukomeje kubikomeramo
nzamuririmbira twahuye tuziranye ko kuririmbira umuntu atakuzi surabizi ko atakuzi ntacyo byihorere kize ya muri himbe nta kintu bitwaye twitege n'indirimbo ryari rero dusoza it's on the way iri mu nzira nka ryari ntago ndamenye igihe specifically it will depend nimara kubona ko bakeneye indi ndirimbo abanyarwanda tuzarebera hamwe nka team nta mpamvu yo kuzibima kandi zihari nuko wenda ngewe na babu turi abatanzania ariko ubundi natwe twakeneye ariko ntago mwari mumbwiye ngo turayikeneye murambwiye ngo twiteganye ryari turi abatanzania Rena abantu benshi bakumenye kuri kuka video kamanje kujya hanze kandi itinya kandi byarakoze sibyo mu ndirimbo ufite nta kandi kantu ka kapera wakubita abantu cyangwa kantu wacuranga eh kamwe kabisa bon izindi ndirimbo rero ntabwo nahita nzicuranga kubera yuko twaba tuvumbya yo tutarengera ayo twenge niba hakiba kitaragera akantu gato Niyo katabara akawe akandi kantu tuwa duta Any other song I can play it it's okay Which one are you going to play for us I'm going to be playing Yo mu Rwanda ariko you know for us keep it top 50 you know Yo mu Rwanda okay Niyo mu Rwanda kabisa Zana hamwe Eh akaba kakita gakiri Twe tubigumisha mu Rwanda Yo bayita kapo Eh kapo bi Kabisa Yo gye ari bari kapoko na butu tuzayo. Kariye n'utakarinimbye. Ntabwo ari kubukoza hano naribwaga. Gwari ukuntu akantu kaba kakurya utaza kariko. Kumbe nako kaboro wendaga kuturirimbira. Sha nanjye kabisa she makes me feel so safe. Yes. Aya ugeze ngo ngiye kuvuga hi. Byaba ari amakosa. Byaba ari amabara hina yirekeye ba babu. Ni ibintu bya. Ya reka dusoze rero n'icyo wabwira abantu bari badukurikiranye muri aka kanya. La Rena. Nababwira bakoze kubana natwe mu kiganiro. Kandi turabakunda. Tuzakomeza no kubaho umuziki mwiza ntacyo bazatuburana manager what you saying muna mabage manager n'umva yibe eh ugomba gutangira ukarimenyera ugomba kurimenyera manager eh ni icyo wabwira abantu dore watuzaniye umuhanzi mushya wakoze ese isano ryanyu na maraso yuzuye cyangwa ni nka ryari rya ntuza waje kurangiza mwihakanye tukamenya ko nta n'ikintu bahuriraga inde wihakanye nde hari umuri gamari kera twe tuzi ko bavinda imwe none ubu ngubu ibyo nibyo ni ubyo nyine urabitegereza nabwo wasanga bizahinduka urabitegereza fase ko agukurikira bwa kangaye agukurikira bwa kangaye ke agukurikira bwa kabiri harya ubwo ni bwa kabiri kanga arankurikira bitekereza arankurikira agukurikira wowe ni wowe kuri hitukurikira niwe nyene nyuma urabanza gata kuri we ni uhita yo hazaho ubwo imbere yawe hakaba hari abana bangahe hari nakubwiye ngo hari benji ni imbere ntabwo simba nshaka no kuvuga umubare ndawibagirwa rero ushaka kumenya ni iki rero wabwira abantu ku artist mu wasinyishije watuzaniye weretse abanyarwanda muri rusange icyo nabwira abantu muri rusange namwe mwese murimo kumusupportinga actually numba nari gutangira ni ndirimbo ya mbere no kumushyigikira nyine nkuko natwe nyine tuba turi gukora kugira ngo nyine impano ye igaragare tu kumushyigikira no kureba indirimbo ye kamuha views nyine tu okay ntimudutayemo harya rebo yawe yitwa kutabizi kubariza abanyarwanda apana kwibariza ni hybrid music Hybrid music. Rebona studio. Okay. La Rena ufite kandi se ushaka kudutamo? Ko numvije bigenda biryoha uko bigenda bikura. Urashaka kudutamo kandi kajyana? Muragashaka. Why not? Bitwaye iki ni gute twaba tutagashaka? Okay, nta kibazo. Dutemo gitari ko ari cyo wayizaniye. Ana koma nafite passion nyinshi cyane cyane kirangiye. Siyo mwaba musinyishije se ngo bakuze niba bagifite passion. Va, babu ko nuva twakomeza se.
urumva biri kugenda birushaho kuba ibyadanye twanze tubatize twadusoreza aha kugenda ariko urumva ko mushonje mu muhishiwe mugende mu mushyigikire mu checking out social media ze zose yitwa La Rena murebe YouTube channel ye niyo track yitwa Nditinya uri mu supporting urumva ko ari mu artist ubereye guhabwa imbaraga zanyu kuri the Choice Live yatuzaniye track ye ya mbere is debut song yitwa Nditinya. I hope you guys gonna like it. The Choice Live.